umuntu ashobora kukwanga kakwangira imvugo cyangwa ingendo kakwangira ubugufu burebure nshuti yanjye mbese ni kuki bishoboka kuki umuntu ashobora kukwanga akakwangira imvugo cyangwa ingendo kakwangira ubugufu burebure nshuti yanjye mbese ni kuki bishoboka ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye yanzwe n'umugore we inshuti ze zimwangurunuka Yosefu yangwa nabo bavindimwe sabo kwa se wabo cyangwa nyina wabo birashoboka ko wakwangwa n'abantu nshuti yanjye ejo nahawe buzacya Yobu yanzwe n'umugore we inshuti ze zimwangurunuka Yosefu yangwa nabo bavindimwe sabo kwa se wabo cyangwa nyina wabo birashoboka ko wakwangwa n'abantu nshuti yanjye ejo nahawe buzacya ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye burya yasubije irajya asubiza Yosefu yabaye umwana Egiputa yo bamuvuze baraceceka nshuti yanjye Imana ikura ku cyavu burya yasubije irajya asubiza Yosefu yabaye umwana Egiputa yo bamuvuze baraceceka nshuti yanjye Imana ikura ku cyavu ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu Imana ntabwo yanga umuntu yaremye ihanganira ikigeragezo urimo cyaba icyo kuvugwa cyangwa icyo kwangwa kuko Imana niteye nk'abantu